Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ese ko aguye kare pintikiziwe? Ubona atari satani. Imwe mbi ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Ni ubuzi ndayica umujyi. Umeze neza? Mbeze bo. Sasa rero. Sasa rero iki? Wagiye witonda ukabanza ukumva icyo umuntu ashaka kuvuga. Mbwira ntari. Mbwira. Niyo mpamvu uba ufite ikibazo mu mutwe. Ikibazo mu mutwe ndagifite nije kurwara ibihushi, ariko nta bindi bibazo. Ndavuga mu mutwe, mu bwonko. Oya, ndani. mu bwonko nta kibazo, ni physically fit. Mentally fit. Manager. Manager ari hariya hirya araryamye. Ntacyo, reka nawe nkubwire. Sasa rero uyu munsi ntabwo bigoye nk'ibyawe, sibyo? Umunsi biroroshye nyine, umwana mbikuzanye ntabwo yumva, afite ikibazo cyo kutumva. Wa mugabo we, uzaryamana kugeza ryari? Gusa ibyo birakureba, nimbarisha amenyo yawe. Upfa kutwishyura twe si nshaka ko ari inyungu. None ibigambo ufite by'indi byigeze. Ngaho mbwira Kesta Eric. Ni ukuvuga ngo ndamuzana mu kanya nyuma y'isaha 1, sibyo? Ikintu nshaka ako nakabikubwira ubundi manager yese, ubundi nakabibabwiye mwese. Mbwira manager, umubwira amaze kumbwira njye mu yaya wiwe hari ikindi. Okay, biroroshye. Ni ukuvuga ngo njyewe ndakugurira akantu nk'uko bisanzwe, sibyo? Akantu ko nirazi. Uba ufite akantu k'akanini dusanzwe dukoresha, manager akaguhereza niwe utubika. Iki se ko mbona urimo uratunguza cyangwa nishakira undi uza kunsenya? Buye icyo kiraka ntabwo nacyanga, ahubwo ubwo burozi bushobora kwica umuntu ni uburozi bwoko ki? Ninde uvuze uburozi da? Ninde uvuze uburozi? So mwese akanini ngo wona. Mwese ibinini ni uburozi cyangwa ni imiti? Ngo mbwira rero, ushaka kumukorera abortion se byara karabaye? Wari kuvugana na manager wawe. Okay, mbwira nta kibazo none. Uramukubitiramo kariya kanini gasinziriza, sibyo? Mwebwe muze kwisanzura nyine, ntimuze kwikompika kwa kundi, kuko we ntabwo yumva, nta nubwo avuga. Urumva ko akazi karoroshye uyu munsi. Uramukubitiramo akanini. Ariko arabona. Sabona se? Akanini uragashyiriramo mu uza muri kontwari neza, ntabwo uza kukamushyirira imbere. Ubundi Claude ari he ko niwe usanzwe nkorana nawe iyi deal? Wambwiye ibyo umbwira tukava mu zara tena twumvira ibyo bintu, kumva abandi twumvishe baduhana. Nyine banza wumve, uramukubitiramo ako kanini gasinziriza, niwe muntu umuganyiriza ya shambure imwe nsanzwe njyamo, ntabwo ushaka kujya mu yindi shambure. Ndayizi, wayihinduye inzu yawe, ahubwo uzaze kuyikodesha uyibemo. Kuko numva ufite amagambo menshi, bite byawe? Shambu ushobora kuzamo gatanu mu cyumweru cy'ubu kumva atari yawe. Okay, ni iyanjye, reka tuyifate gutyo. Hanyuma numara kubikora gutyo, njyewe ndaba namaze kukugurira icyo kunywa cyawe. Hari ikindi ndagira ngo deal nyine muyikurikirane we na manager, ntihagire amakosa aza kuzamo, kuko nyine nk'uko wabivuze nubwo atumva ariko arabona, sibyo? Uze kuzana icyo kunywa gitunganyije karimo, ntamenye ibyabaye, turumvikana? Deal ni Angahe rero? Angahe? Haryo ni iki? Ni iki? Njye ntacyo ntanywa. Ntacyo nanywa. Ni inka. Hari se ikinyobwa kira urakora? Se kubwira ngo ntacyo utanywa. Ntacyo nanywa njyewe. Okay, Primus. Nayo mureshya. N'esheshatu. Buri munsi esheshatu z'iki? Shyiraho izo urabona n'ubundi. Ndagushyiriraho ebyiri. Subizi neza ko n'ahari ahantu ukorera se yo byagenze nabi. Nimero si iherwa na 37? Niyo ngiyo. Shyiraho. Hakizimana. Nabibonye. Byabaye. Hakizimana Denise. Genda ubwire manager wawe mu bitunganye, ntihagire ikosa riza kuba. Nushaka ko tunamwisha turanamunama. Ariko ni ukuvuga ngo hari ahantu uba wakoreye kubera umwanda uba uhari. Manager amuha amafaranga make yo kuyakurura, urandegezeho nka turuwasa matoroshe neza ukuntu muba mwamenyeho amazi. Gabanya amagambo, wegere ukunganyiriza ibyo gusa. Dani. Manager we, manager! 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 Ntumamagara kuriya, ni umuntu uri murenge urimo urahamagara unyabeza. Oya, ntabwo ndi kukwangiza manager. Kandi nzakwiruka. Nakora ibishoboka byose kugira ngo uze vuba, kuko hari drone nari mbonye. None deal imeze gute? Mbwira wiwe. Umugongo urawumenye, mbonetse umugongo nawe. Gabanya amagambo umbwire deal umpamagariye. Hano nayo ndi mu kazi, ndimo ndapanga porogaramu n'ibintu byinshi. Unyishyura binyishyura rero. Mbwira. Unyishyura runyishyura. Amafaranga mwishyura ni menshi n'ubundi nubwo nakumugaza nabi. Ngo reka nkubwire none. Aho umuhungu araje hano. Wowe. Aho dukunze kurira abana hano muri cya cyumba. Abantu barira abana hano ni benshi, mbwira ngo yitwa gutya. Yitwa Devu. Devu, nakandi k'inzu. Nubwo uzana abana. Gitondo nimugoroba uri. Uwo ndamuzi, ukiri kuvunika. Arashaka kuzana akana hano rero. Arashaka kuzana akana hano ngo katumva, ngo katanavuga, ariko kabona. Katumva, katanavuga, kagira gute? Kabona. Kabona. Rero ngo ashaka ko tufata ngo hari utunini ngo ujye umuhereza. Ibyo ni deal zacu, nta kindi. Ubuzima bwadufashije, ubundi nzagufata ibyo bintu n'ibitanga. Banza wumve. Hari akanini ujya umuhereza ngo akavanga mu ntuza, wakana kagahita kagwa umunaba. Ariko Ukagagwa kawo bakita kawo abasinzi. Banza numve, ari njye nawe, wowe boss ni nde? Bose ni wowe. Nuko rero ntukajye ujya muri deal zanjye. Ariko ni igikuriye abaseriveri. Ndabyumva, ibyo ndabyumva nyine. Umupanga kugira ngo niba ubuyobozi buba buje hano kudufata, habaye nk'icyago, ninjye uzasuruka. Ariko ubwo buyobozi ntuzabuzana. We mbwira ngo Devu ari ahubwo njye twibonanire. Devu ari dupange hano deal. hirya, yarambwiye ngo nze murebe ubw'iyo deal uko imeze, ubundi ngo aradukubita ibiceri. Ako kana bashaka kukazana ngo akajya kukarya. Ntashaka azanye n'abana 10 byo gukora akazi ke. Cya cyumba cye nta muntu urimo. Mujya mugira ingeso, umva se, aragira ingeso bakamenamo, nimba ari amazi bamena musimbizi, najya kugikoropa ukamuha amafaranga bukeya, no mu kibura nkubira akazi. Ariko ushaka gukubira mu biki? Wowe kora neza, igihe kizagera mwongeze. Siko gahunda zimeze. Devu ugenda umuzane kwanza aha ngaha muri biro yanjye, tuganirize deal. Mubanze muvugane, ahubwo kamubwira amabi cyane kize kare wazanye se yagisizeyo, akajya kuza yadiringa ngo arebe utubazo twemwe. Ahubwo kamubwira ko deal yakunze, icyo cyana nacyo atakiza. Wowe ugaruke kuza kumbwira amagambo wazanye Devu, dupanga deal, anyishyura. Uzi ibiceri yanyemereye? Icya mbere ni cash pe. Nawe nawe cyaba cyanyemereye iki? Sawa. Wari wagira. Meze bite se? Meze neza se. Umukobwa umeze ute? Umukobwa gatatu. Ni ikizimu. Murafata ikizimu mukobwa? Muzanire. Arafata icyo kunywa n'icyo kurya. Itsinda cyo kunywa nyine gisembuye kugenda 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 unywa nyine abantu ntabwo. Siko nari nzi ko abantu batavuga batanaseka. Kumva araseka. Wajya kutuza icyo kunywa. Ubwo ni ukuvuga ngo ndazana ikirere. Zana itsinda cyanze kujya muri sitade. Amstel. Nta kibazo. Mukobwa. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Nkoko cyangwa wabibonye ni inkoko. Akana nakavanze. Ariko murishyura mbere, ariko mvuga ngo urishyura mbere kugira ngo ibintu bigende neza. Baba mara kwisoma kugira ngo ntabereka ko nabaye. Mukobwa, Barya no ku nzoga z'abakire. Mukobwa, kwisoma mbere kugira ngo utumva ko nabaye. Jesus, Jesus. Urimo satani sha, ntabwo ari gusa. Kwa jina la Yesu. Kugira ngo utumva ko nabarozi. Simwishyuye se? Enjoy. Ni? Ariko ko mbanza ukuntu turabikora se? Mbanza ukuntu turabigendagenda. Enjoy. Dani! Danizo! Yego. None se utwikimurira ari neza, nta kibazo? Icyumba kimeze neza. Amashuka y'umweru. Amashuka no ikivuguto. Mukobwa, icyumba kimeze neza, kimeze neza. Ni muzima. Eh? Ni muzima. Uryoherwa ngo Usigaye urimo uramwereka. Ubwo tutari kumusukira ngo anywe n'iyindi, ubu uzi ko uri umugome. Ntacyo, agusukire tujye kurya inkoko. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Kawe yose ko aguye kare, binti kiziwe ko mbikunda iyo umuntu ari kuvuga se. Wewe wacha wewe. Umwe satani sha. Ntabwo ari gusa. Kwa jina la Yesu. Ni ubuzi ndayica umujyi. Sata aho sinkuzi wanya n'imbwa we si imbesiri kwanza kiwerewere. Ese kutambajije impamvu nakuzaniye? Ndagize ngo ni uko waturanye n'iwawe. Aho nyine fone. Ntabwo nyine nagize ngo uko waturanye n'iwawe. Bari aha kugira ngo tujye kubona. Reba view ihari byonyine. Iyo uri kumwe n'umukunzi ukabona view imeze kuriya, urukundo ruba rutangira kuzamuka. Ubu nawe ndumva ruri kunzamukamo gake gake. Sure. Rugeze no mu maso, ntabwo uri kubibona? Ako ni agacupa kageze mu mazi. No, ni urukundo. Ese ubu kamwe niko kata kagera mu maso ahangaha? Kugira ngo useke. Murafata iki se? Murafata iki? Ibyo kunywa ariko. Ako ufite ibyana byiza wa mugabo. Ibyago biraguye rero. Umuntu unywa amazi ndamuvangira gute? Muvangira gute umuntu unywa amazi? Yabicana mu buriri we. Dani. Bavuga ngo iki, ngo umuntu ngo utacika intege ngo zo kugira vuba. Uyu we ni amasaha 2 ndakuranye. Uba ngaho gusa usanga banakegeranye bye, bakegeranye wa wundi we nabonaga ameze nk'ikirayi. Dani, bya birayi bakata bakakatamo bice bine. Ubanzanira hano kimwe. Oya, humura, ndabizana. Wese turamuzanira iki? Muvugisha nawe ntabwo yumva. Ntabwo ari burye, ntabwo. Niko nawe ntabwo wumva nta nubwo uvugira. Niko muvugishe nawe umubwire. Wagabanyije amagambo, wagabaye watuvuye hejuru. Mbega cyana we. Genda ningukina. Are umva, mu bana bose waririye hano, uyu niwe mbonye ubarenze. Mu bana bose waririye hano, uyu niwe urenze, nicyo cyo. Mu bana bose waririye hehe? Bibi. Hey. Banza unyumve neza. Uyu nguyu ni umusazi. Ubu ushize ubwo mperuka hano bari baramujyanye ndera, ahubwo sinzi niba yagarutse hano yarakize. Maji! Manager! Ibintu byose. Muji. Dani zo ko mwari mwambwiye ko yasaze bamujyanye ndera, ubu ngubu yagarutse yakize. Gutaza agahagarara hejuru y'abakiriya agatangira kubabwira ibintu by'amagambo bidasobanutse. Byagenze gute? Ntabwo ndi musubire mu byo byabaye nyine, ariko niba uhaye abantu akazi jya ubabwira amategeko n'amabwiriza ko bikurikizwa. Bari guhagarara hejuru y'umukiriya akavuga amagambo menshi. Uzi ko ntazongera kugaruka hano mwana? Gusa umubare mba nasimbutse kugira ngo Muri nze we warirukanwa nta kindi, niko gahunda zimeze. Ndamwirukana nza n'abakozi bafite niba bafite discipline. Nkubwire, mba nasimbutse ububari burenga 40 nkaza hano mu kabari kayo. Sorry bro. Yagize ngo yari umusazi. Uyu we nawe ni umusazi se? Ubu uri Ibyo muzima. binini ubundi biri kugenda gute n'ibyumva? Manajya nawe yarasaze. Ngo kuki? Manajya nawe bari baramujyanye ndera, bose bari Abo baramujyanye. bose bajyanywe ndera. Bose baturutse ibitaro. Munsobanurire, murashaka kunsobanurira neza ibintu biri kujya mbere yanyu? Mushaka kunsobanurira? Baturutse ibitaro bariya Muri bose. make hano wanganganye wagurishije. Ugende ibicuruzwa. Sinzi n'ibintu barimo. Hey, Jesus Christ. Mwese ayi. Ndakwiye.